niyo nsanganyamatsiko yacu uyu munsi ngo mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo. Icyo nicyo cyambere Uwiteka gusabye mu rugo rwawe. Utarajya gushakisha amafaranga, utarajya gushakisha imibereho, utarajya gushakisha icyo muri burye, utarajya gushakisha icyo mwambara, biriya byose tubyuka tujya gushaka. Uwiteka arakubwiye ngo banza ushake jyewe. Banza witunganye hamwe nanjye. Banza usabane nanjye. Banza mbere na mbere utaragira icyo ukora, utarafungura WhatsApp, utarumva radio, utarumva amakuru yo hirya no hino. Banza uvugane na so mu ijuru. Banza ubwire Imana uti ndaje. Banza ugire icyo watura ku rugo rwawe. Banza ugire icyo watura ku rubyaro rwawe. Banza witunganye n'Imana yawe. Kugira ngo nugenda urasanga ibindi byose yabiteguye. Kuko uzaba utunganyije, uzaba wakuranye n'Imana. Ikureberaho utareba izi ibyo ribuhure nabyo muri dushe. Hallelujah. Izi ribuhure nabyo ukimanuka ku gitanda, izi byakubaho ukigera muri salo, izi byakubaho muri dushe tujye twumva bahagwa aho hose bayaharebye. Irakubwira ngo banza ngiyewe, banza ushaka ubwami bwanjye no gukiranuka, banza urebe semana ntaho nacumuye, ese mana uko mbaho biragushimishije. Banza witekerezeho, utarajya gutekereza ku madeni ufite, utarajya gutekereza ku maminervale, utarajya gutekereza ku murwayi ufite, utarajya abanza utekereza Imana uvuga uti Imana urakomeye, Imana urahambaye. Banza uyiramye muri icyo kibazo hagati muri ibyo bintu. Ikintu cya mbere shaka ubwami bw'Imana. Haleluya. Shalom, shalom. Ndabasohoje kuko bw'Imana. Mbaye ikaze kiganiro cyacu wumbura igitabo cy'urugo rwawe. Ndabashimira kandi gusharinga n'abandi, kubisangiza abandi. Ni byiza ko ubutumwa bugera kuri benshi. Rero ntabwo wanezerwa ari wowe wenyine urimo kubakika, ari wowe wenyine Uwiteka arimo arubakira. Reka nk'uko Imana iba yatugiriye ubuntu, natwe tujye duhera abandi ubuntu. Haleluya. Rero ikaze mu kiganiro cyacu, wowe utangiye uyu munsi ngo uhaye ikaze, wisange mu rugo kwa papa. Turabana b'Imana, turabana Uwiteka yagiriye ubuntu, turamumenya. Nawe niba utaramenya Imana, uyu munsi ntucikanwe, uze mu bana b'Imana, wakire Kristo nk'umwami n'umukiza wawe, akubakire kandi ugendane natwe urugendo rujya mu ijuru. Haleluya. Rero ndabibutsa ikiganiro twakoze ubushize, ababashije gukurikira twari kumwe n'umukozi w'Imana, ko niyemeje kumwita umwana w'Imana, soso. Twagiranye ikiganiro cyiza, twize ku nsanganyamatsiko ivuga ngo ubwami bw'Imana buze mu rugo rwawe. Haleluya. Kandi turizeye tudashidikanya ko hari ibirimo gukorekwa mu ngo zacu. Reka rero tutaratangira ngo tuje indani muri sujet y'uyu munsi, mu nsanganyamatsiko yacu y'uyu munsi. Reka twiragize Imana, dushime Imana kandi ko turi amahoro, dushime Imana ko turi bazima, dushime Imana ku mpano iba yaduhaye y'ubuzima. Nicyo kintu twiyemeje ko tuzajya dushimira Imana mu byo tuba dutegereje byinshi, ariko icya mbere Imana iba yaduhaye ubuzima. Ubwo rero ibishobora kutukorera ikindi icyo ari cyo cyose. Haleluya. Mwami tuguha icyubahiro rero ko warinze mwene data, nanjye ukandinda iyi saha nkaba nshoboye guhagarara imbere y'ubwoko bwawe, nabo bagashobora gukurikira kuko bari amahoro, ari bazima. Nubwo hari ibyo bagishaka, nubwo hari ibibazo bagicamo, ariko icya mbere n'ubuzima wabahaye ubishimirwe. Reka rero dusenge, twiragize Imana, tubwire Mwuka Wera ngo tumuhaye ikaze, aze aganze ategeke, ayobore iki kiganiro, avugire umutima wanjye, akanwa kanjye kamubere mikuru. Haleluya. Uwiteka Mana yacu, Mana ikomeye, Imana ihambaye, Imana igira neza, Imana itwitaho umunsi ku wundi, turagushimiye aka kanya wongeye kuduteranya, wongeye kuturarika kugira ngo twumve mwami icyo watugeneye, kugira ngo twumve ahandi ushaka ko dukora, kugira ngo twumve icyo twifuzaho nk'ingo, nk'imiryango, kugira ngo twubake. Uwiteka Mana ikomeye, mu gihe Satani yahagurutse akora byinshi mu ngo, atanya ingo, atanya abantu, atandukanya ababyeyi n'abana, mwami niko nawe urimo gukora, wihesha icyubahiro, ugarura ibyo yangije, usana ibyo yangije. Mwami turaguha icyubahiro, niyo mpamvu ngo uhamagaye Mwuka Wera kugira ngo uze ugere mu mutima w'abantu bakurikira. Mwami hari ibyo giye ashobora gusobanura, ariko wowe Mwuka Wera ujye ugera mutima w'umuntu. Reka uri bwumve uyu munsi agira icyahindukaho, agira icyemezo afata ku bw'icyubahiro cyawe. Urakoze rero, ni mu izina rya Yesu senze, amen. Haleluya. Ikaze rero muri bumbura igitabo cy'urugo rwawe. Haleluya. Insanganyamatsiko y'uyu munsi
irakurikira y'ubushize turakomerezaho kuko ubushize byagaragaye ko twarangije neza abantu tubashize ahantu bari bategereje ko tugiye gukomeza ariko ndabize ko Mwuka Wera yakomeje kubaganira yakomeje kubavugisha yakomeje kubereka suite yiriya sujet y'ubushize yavugaga ngo ubwami bw'Imana buze mu rugo rwawe haleluya kandi ndabize ko Uwiteka yiteguye kumanuka ngo akugirire neza akubakire rero mu ncamake twavuze ko aho ubwami bw'Imana bwamanutse haba hadasanzwe ntago haguma intonganya ntago haguma amashari ntago haguma usenyuka ntago haba divorce Uwiteka araza agashira ibintu ku murongo ibyari bijagaraye arabitondesha akoresha wowe aguhindura uko warebaga umuntu arabanza agakora umurimo muri wowe ukabanza ugahinduka ntago wongera kureba mugenzi wawe ubona ububi bwawe ukabwihana ukabwanga ukifuza gusa nk'Imana ukifuza kuba nk'uko Imana igushaka kuko ubwami bw'Imana buba bwageze mu rugo rwawe ubwami bw'Imana baba bwakumanukiye ntabwo bugusiga uko waruri twasanze aho ubwami bw'Imana buri haba amahoro haba kugubwa neza haba umutekano haba gutunga haba gutunganirwa kuko yaje aguha igitekerezo agufungura amaso akakubwira icyo gukora akakuvana muri business runaka wakoraga atari yawe akaguha icyo gukora yakuremeye agufungura amaso akakwereka inzira yo kunyuramo akakwereka aho wakora akakwereka uko waganira n'umutware akakwereka uko uganira n'abana kuko ufite batandukanye cyane uko Imana yabaremye icyo yabashizemo n'ubwo biba bikeneye n'ubwenge butangaje ubwami bw'Imana iyo bwamanutse ntago wongera kwanduranya na mugenzi wawe ahubwo wirebaho cyane ugasanga ni wowe wari mubi ukwereka ububi bwawe bukagutera kwihana ukagutera kuva mu byaha ubwami bw'Imana iyo bwaje ntabwo Satani ahaguma ntabwo abami babiri twabonye ko badashobora kuba ahantu hamwe iyi Imana yahageze Satani agomba kuhava byanga byakunda kuko Uwiteka ntabwo abangikanywa Uwiteka arafuha ntabwo abangikanywa n'ikindi kintu cyacyo cyose iyo rero yamanutse mu mutima wawe ibindi bivamo ibindi bigomba gusohoka akwereka rero kubigenza akwereka kuhinduka umunsi kuwundi mugenzi wakakureberaho akabona imbuto zawe nawe agahinduka haleluya twifuje kubaho hantu rero twifuje kubwami bw'Imana bwaba mu ngo zacu kugira ngo tube nk'uko Imana idushaka kugira ngo twe kwiyobora kugira ngo twe gukoresha ubwenge bwacu tureke Imana ituyobore haleluya uyu munsi rero turakomeza icyo kiganiro turakomeza aho twaye tugejeje turavuga ngo insanganyamatsiko irabivuga ngo mbere na mbere dushaka ubwami bw'Imana haleluya no kuvuga ngo ubwami bw'Imana ushobora kubushaka ukavuga uti nzabushaka ejo cyangwa ukavuga uti nimara kurangiza uyu mushinga nimara kurangiza amashuri nimara kubona diplome runaka nzatangira gushaka ubwami bw'Imana ushobora kubushira umwanya uwo ari wo wose ushatse ariko uraza kureba uyu munsi ko icyambere kigomba gushakwa ari ubwami bw'Imana ibindi byose urashaka biza bukurikiye ubwami bw'Imana haleluya insanganyamatsiko yacu uyu munsi iratubwira ngo mbere na mbere dushaka ubwami bw'Imana haleluya eka dusome ijambo ry'Imana twumve icyo Uwiteka dusaba Matayo dusome muri Matayo 6 duhere ku murongo wa 25 tugeze kuri 33 reka dusome mu izina rya Yesu ijambo ry'Imana riratubwira ngo nicyo gitumye mbabwira nti ntimukiganyire ngo mutekereze ubugingo muti tuzarya iki haleluya cyangwa muti tuzanywa iki ntimwiganyire ngo mutekereze iby'umubiri wanyu ngo tuzambara iki mbese ubugingo ntiburuta ibyo kurya umubiri nturuta imyambaro haleluya haleluya hano ijambo ry'Imana ratubwiye ngo ntimukiganyire uvuge ngo muzarya iki haleluya ushobora kwibaza koko ngo urarya iki ariko Uwiteka icyo arakikubujije ngo ntukakibaze hasi irangira baravuze ngo mbese ubugingo ntiburuta ibyo kurya icyo Imana ikishaka ni ukuguha ubugingo buhoraho ni ukuguha kuzabana nayo ni ukuguha kuba kuri iyi si warayimenye warayakiriye ibyo ngibyo ngo biruta ibyo kurya haleluya ibiryo ni ukuvuga ngo biza ku bwa kabiri agakomeza ngo umubiri nturuta imyambaro kurimo wifuza imyambaro kurimo wiganyira uvuga ngo nta myambaro ufite Uwiteka arakubwiye ngo kuba yaraguhaye umubiri kuba umubiri wawe ari muzima
kuba uri amahoro icyo kirahagije icyo nicyo cyambere kibanziriza kuba ufite imyenda no kuvuga ngo uwiteka yaguhaye umubiri haleluya ako kantu gafate uwiteka yaguhaye umubiri ntabwo azananirwa kukwambika kuko icyo yakoze nicyo kikomeye kuguha umubiri muzima haleluya none uwiteka aravuga ngo ubugingo ntiburuti byo kurya uwiteka arashaka kuguha ubugingo yaguhaye ubugingo ntabwo azananirwa no kukugaburira haleluya ubugingo bwawe wabwitayeho ntabwo yabona wicwa n'inzara ngo ye kubyitaho wowe se ko wita ku bana bawe kumenya guha abana bawe ibyiza ubu uwiteka yananirwa kuguha ibyo ukeneye yananirwa kumenya ko ushaka kwambara ngo kwambike yananirwa kureba ko ushaka kurya ngo akugaburire ariko arashaka ngo ibyo wibihe amaso wibitindaho kuko hari ukuntu satani abigutinzaho akakwereka ko ari byubura akakwereka ko ari byo ukeneye ariko icyambere ukeneye n'ubwami bw'Imana haleluya n'ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo haleluya nta gukeneye ibyo kurya nubwo nabyo mu mirimo ukeneye nta gukeneye imyambaro nubwo nayo ukeneye uwiteka ngo ibyo arabizi reka dukomeze ngo ni murebe ibiguruka mu kirere ntibibiba ntibisarura ntibihunika mu bigega kandi so mu ijuru arabigaburira nabyo mwebwe se ntimubiruta cyane haleluya Nuko uvuga ngo hari ibyo so mu ijuru agaburira hari ibyo ahibiryo none se we ntaguruta ibinyamaswa ntaguruta inyoni zo mu kirere ngo nazo azitaho rero reka satani ye kukuyobya ye kukuganiriza avuga ngo urishwe n'inzara urapfuye dore imyambaro igushiriyeho oye uwiteka arimo kubireba ariko icyo arimo gukora cyambere nuko guha ubugingo nuko guha ubuzima icyo nicyo yitayeho ariho arashaka ikintu wamugarukira ariho arashaka ikintu wasabana nawe ariko arashaka ikintu wava muri cyo cyaha ariho arashaka ikintu yakuba ku rugo rwawe ariho arashaka ukuntu abana bakugarukira ibyo numara kubibona ibyo nibimara kukugeraho ibyo bindi ni ubusa nakanya gato uwiteka arabitanga haleluya Imana ishimwe ninde muri mwe reka dukomeze ninde muri mwe wiganyira wabasha kwiyunguraho umukono umwe none se ikibaganyisha imyambaro ni iki mutekereza uburyo bwo mu gasozi uko bumera uburabyo bwo mu gasozi uko bumera ntibugira umurimo ntibuboha imyenda kandi ndababwira yuko Salomo mu bwiza bwe bwose atarimbaga nk'akarabyo kamwe ko muri ubu haleluya Uwiteka ari hano yarababwiye ati murakomeza kwiganyira kubera iki ko n'uburabyo bwo mu murima bugeraho bukarabye haleluya ngo arababwira yuko Salomo ntago yanganyaga kurimba n'ubu burabyo Uwiteka yaramwambikaga yamwitagaho ariko Imana ubwo yambika ubwatsi bwo mu gasozi ityo buriho none ejo bakabujugunya mu muriro ntizarushaho kubambika mwabafite kwizera gukemwe Imana irakubwiye ngo niba ikora ibintu ikambika uburabyo cyangwa ikambika ibyatsi byacaboka bakabitwika wowe ntago izarushaho kukugirira neza ngo ntakwizera tugira Uwiteka aravuga kukimugira kwizera guke kandi ndabyo nziha zikarabya mwishamba kandi ari ibintu bigeraho bikuma bakabitwika wowe umuntu yaremye umwana w'Imana ni gute uhangayika ko Imana itagukorera ico Imana igushakaho cyambere shaka ha reka dukomeze kugira ngo uze kumva icyo Imana irimo gushaka nuko nimukiganyire mugira ngo tuzarya iki cyangwa tuzanywa iki cyangwa tuzambara iki kuko ibyo byose abapagane babishaka kandi so mu ijuru aziko mubikwiriye byose haleluya ikintu uriho urashaka nuvuga ngo n'abapagane baragishaka kandi wari umwana w'Imana hakagombye kubitandukanyirizo hakagombye kuba ikintu murushije haleluya kugira ngo abashe kumenya ko ari Imana wizeye hakagombye kuba hari ikintu mudahuriyeho kuko ibyo ushaka nabo barabikeneye kurya bararya kwambara barambara none se wo kuri umwana w'Imana niki warenzaho isumije cy'umupagane udafite nuko uvuga ngo nugushaka ubwami bw'Imana nuvuga ngo nukwifuza Imana muri wowe nukwera imbuto no gushaka ikintu mpagana dafite kugira ngo nakubona kubone mu imbuto zidasanzwe akubonemo Imana kugira ngo ahinduke haleluya hani Imana ni nko kukubwira ngo ikebuke ibintu uriho urashaka abantu bose barabikenera kandi njya mbiba haleluya Imana ibabakambara Imana ngo ni Imana ivubira imvura ababi nabeza haleluya ibyo byose ukeneye barabibona kandi Imana iba yabibahaye haleluya ni gute wowe umwana wayizeye umwana wayo yagira ikikwima
Ningo kukubwira ngo hari ahandi hantu ngushaka, hari ikindi kintu nshaka gukora, hari ahandi nshaka ko ngiye nawe duhurira, ibyo wibitsindaho, ibyo ndabyitaho nanjye, ariko nanjye hari aho ngushaka, ndagushaka ngushaka ubwami bw'Imana, ndagushaka gushaka gukiranuka kwanjye, ndashaka nguve mu bidakwiriye, ndashaka nguve muri ibyo byaha, ndashaka nguhinduke, haleluya, ibyo bindi bindekere, we nukore icyo nagusabye, haleluya, reka dukomeze wumve icyo Imana iri kutubwira. Nuko nimukiganyire mugira muti tuzarya iki, haleluya, ntiwongere kwibaza icyo uzarya, ahubwo wibaze ese uyu munsi nitwaye gute, ese uyu munsi navuganye gute n'Imana, ese uyu munsi ntago nacumuye, ese uyu munsi ntacyo nakoze kitayishimishije, ese uyu munsi hari umuntu narebye neza, hari uwo nahumurije ko hari abantu benshi bakeneye guhumurizwa, hari uwo nahesheje umugisha, haleluya, hari uwo nasanga ibyo dufite, ibyo ngibyo akaba ari byo bikuraza ishinga, akaba ari byo utekerezaho, ariko karekeraho, Uwiteka arakubwiye ngo ntusubire kwiganyira ku by'imyambaro, ku byo kurya, ukuzabaho, ibyo ngibyo bimurekere, ndakwinginze bimurekere, urebe ko atabikora. Reka tujye kuri 33. Ahubwo mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, nibwo ibyo byose muzabyongererwa. Haleluya. Niyo nsanganyamatsiko yacu uyu munsi, ngo mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo. Icyo nicyo cyambere Uwiteka gusabye mu rugo rwawe. Utarajya gushakisha amafaranga, utarajya gushakisha imibereho, utarajya gushakisha icyo muri burye, utarajya gushakisha icyo mwambara, biriya byose tubyuka tujya gushaka. Uwiteka arakubwiye ngo banza ushake jyewe. Banza witunganye hamwe nanjye, banza usabane nanjye, banza use mbere na mbere utaragira icyo ukora, utarafungura WhatsApp, utarumva radio, utarumva amakuru yo hirya no hino, banza uvugane na so mu ijuru, banza ubwire Imana uti ndaje, banza ugire icyo watura ku rugo rwawe, banza ugire icyo watura ku rubyaro rwawe, banza witunganye n'Imana yawe, kugira ngo nugenda urasanga ibindi byose yabiteguye, kuko uzaba utunganyije, uzaba wakuranye n'Imana, ikureberaho utareba, izi ibyo ribuhure nabyo muri dushe, haleluya, izo ribubyure nabyo ukimanuka ku gitanda, izi byakubaho ukigera muri salo, izi byakubaho muri dusha tujya twumva bahagwa aho hose bayaharebye, irakubwira ngo banza ngiyewe, banza ushaka ubwami bwanjye no gukiranuka, banza urebe semana ntaho nacumuye, ese mana uko mbaho biragushimishije, banza witekerezeho, utarajya gutekereza ku madeni ufite, utarajya gutekereza ku maminevare, utarajya gutekereza ku murwayi ufite, utarajya abanza utekereza Imana, uvuga uti Imana urakomeye, Imana ura hambaye, banzuyiramye muri icyo kibazo hagati muri ibyo bintu, ikintu cya mbere shaka ubwami bw'Imana, haleluya, ubwami bw'Imana ngo buze mu ngo zacu, ariko dusanze ngo dushaka ubwami no kuvuga ngo barabushaka, ntabwo bw'Imanura, ntabwo bwizana, wowe ukora effort, shakisha ubwami bw'Imana, bushakishe buraboneka, bushakisha Imana iragaragara, ngushake no gukiranuka kwayo ngo ibindi byose, umva ntabwo avuze bike, ibindi byose bya muri detail y'ikintu cyose ukore list, ikintu cyose wumva ushaka, icyo ngicyo ngo kizaza gikurikira ubwami bw'Imana. Ni ukuvuga ngo ubwami bw'Imana ni nka Emma, ni nka Smart, haleluya. Ahari ubwami bw'Imana, ibindi biribwiriza. Ubwami bw'Imana buhamagara ibintu. Ntabwo ari ibintu buhamagara ubwami bw'Imana. Ntabwo ubanza gushaka ibintu ngo ibintu bari byo bikuzanira ubwami bw'Imana. Hoya, ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, nibyo bizatuma uhabwa umugisha, nibyo bizatuma uzamurwa, nibyo bizatuma wambikwa, nibyo bizatuma urwo ugahaga, nibyo bizatuma umugisha kuri benshi, haleluya. Icyo kintu cyose wumva wifuza, gishamika ku bwami bw'Imana. Rero shaka icyambere, ngo mbere na mbere dushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, haleluya. Uyu munsi ndakwifurije mu rugo rwawe kugira ngo ubwami bw'Imana bumanuke, ngo shakisha ubwami bw'Imana no gukiranuka kw'Imana, ibindi byose ukeneye, reka uyu munsi dushakisha ubwami bw'Imana, ongera utere intambwe, byuka mu gitondo usenge, byuka mu gicuku usenge, soma ijambo ry'Imana, menya icyo Imana igushakaho, menya kwifuza kuri mutima w'Imana, icyo ngicyo abari cyo haranira gukora, icyo ngicyo abari cyo utaha umwanya, arico ndamo ndakubwiza ukuri, ibindi byose ntago uzamenya uko bizikora, ntago uzamenya uko bizagenda bikoreka, kuko byose bishamikiye aho ngaho, kuko byose aho ngaho niho bituruna, haleluya, ubifite, ufite Imana, ubu ufite byose, haleluya. Reka twihute dusome nanone muri Matayo 6, Matayo 11, dore ku murongo wa 11 dusome mu izina rya Yesu. Ndababwira ukuri yuko mubabyawe n'abagore hatigeze habaho umuntu uruta Yohana umubatiza, ariko umuto mu bwami bwo mu ijuru aramuruta, haleluya. Uhereye ku gihe cya Yohana umubatiza ukageza none, ubwami bwo mu ijuru buratwaranirwa intwarane zibugishamo imbaraga, haleluya. Hanyuma tubonye hari ukuntu baravuga Yohana
yaje kubanziriza Kristo, haleluya, ngo muri icyo gihe nta warutaga Yohana, ariko muto ngo mu mwijuru aramuruta, haleluya, nubwo ari we wabanjeje Kristo, Kristo yaje amuruta, haleluya. Ariko Imana iratubwiye ngo uhere ubwami bwo mwijuru buratwaranirwa intwaranizo bwishamo imbaraga, haleluya. Ubwami bw'Imana no kuvuga ngo buratwaranirwa, ntago ari ibintu uzicara ngo byizane, ntago ari ibintu bizaba automatique, ni ibintu uzashamwa imbaraga, uzabishakisha nk'ukuntu muri course uba wabanje kwitoza kugira ngo uzabone iriya mayo jaune, haleluya. No kuvuga ngo hari imbaraga uba wakoresheje, hari imbaraga uba watanze, uba watanze umwanya wawe, uba watanze ubutunzi bwawe, uba wakoze imyitozo, haragera ahantu ugafungura ibihaha bigafunguka, umva nta gusinzira, ujya mu misozi, ujya hatambamye, ujya hamanuka kugira ngo witoze ahantu hose, kuko ubutaze aho uzakorera, kuko ubutaze aho kurse izabera, uritoza, haleluya. Na hano rero Imana yatubwiye ngo twitoze, haleluya. Nuvuga ngo turaharanira ubwami bw'Imana, tugomba kubugwanira, ugomba kugwanya ku bwami bw'Imana buba mu rugo rwawe, ugomba gukuraho ikintu cyose gituma ubwami bw'Imana butagaragara, butamanuka mu rugo rwawe. Nuvuga ngo ugomba kureba ikizira cyose kiri mu rugo rwawe ukagwana nacyo kigasohoka, ikizira cyose kiri mu rubyaro rwawe, ikizira cyose kiri ku mugabo wawe, ku mugore wawe, ikintu cyose kitavuga Imana mu rugo rwawe ugomba kwiyaranja kugira ngo icyo kibanza kiveho, haleluya. Nibwo ubwami bw'Imana butwaranirwa, ubwami bw'Imana ngo intwarane zibugishamo imbaraga. Nuvuga ngo hari intwari zigeraho zikananirwa, ariko intwari zikisubizamo imbaraga, zikongera ugasenga, ukavuga uti ndabikomeje, ukavuga uti sindi bubire kure, ukavuga uti ntabwo ndi bubivemo, ndongenda senze mwami, ndongenda garutse mwami, ndongenda ihanye mwami, ndongenda haleluya. Ntabwo ari ibintu urekura, ntabwo urekeraho kugeza ugeze ku cyo ushaka, kugeza ubonye Imana iri mu rugo rwawe, kugeza ubonye Imana ihinduye amateka, kugeza ubonye Imana ikwiye indwara mu rugo rwawe, ikwiye iyo ndwara yabazonze, ikwibwo bukene bw'abazonze, ikwiye icyo gisuzuguro kiri ku buzima bwanyu, ikwiye icyo cyaha cyabarenze, urihana uyu munsi aje ukagisubiramo, ukihana uyu munsi ukagisubiramo, ishobora guhindura uwo mugabo yananiranye, kugeza imuhinduye, niko akagombye kuryama ugasinzira, kugeza akijijwe nibwo akagombye kuryama ugasinzira. Birababaje kuba ukiyorosa, birababaje kuba uryama ijoro ryose ugasinzira, ufite ikibazo, ufite umusonga, ufite ikintu gikuraje ishinga, birababaje, haleluya. Ariko Uwiteka aratubwiye ngo intwarane zibwishamo imbaraga, ugomba gushiramo imbaraga ngo icyo kibazo cyawe gikemuke, ugomba kurwana kugira ngo icyo kibazo cyawe gikemuke, haleluya. Hari umukozi w'Imana amaze iminsi nkurikira, haleluya, niwe yari harigisha kuri Elisa na Elisha, atubwira ukuntu Elisa yomatanye na Elisha, yaretse ibyo imva bahuriye mu murima yasanze arimo gukora, noneho Elisa abona umuntu aravuga ati uyu ntago ancika, ntago yarazi, ntago bari bwabane nawe, ariko aravuga ati yumva birakoranyeho mu mwuka, yumva hari akantu gakritse mu mwuka, avuga ati uyu ndamukurikiye, ndabiretse ibyo nakoraga byose, uyu ndamukurikiye. Iko niko kuvuga ngo ubanze ushire ibintu byose hasi, ubanze ushake ubwami bw'Imana, haleluya. Uyu nguyu yabonye gushaka ubwami bw'Imana, ntabwo yari amuzi, nta nubwo yari azi icyo azamugezaho, ariko yarakurikiye gusa, ariko hari icyo yumvise mu mutima we, arizera aragikurikira, yumva hari ikintu afite adafite, yumva hari ikintu kidasanzwe afite, aramukurikira. Ku buryo Eliya yageragana akamubwira ati sigara hano rero kuko ndakomeje, Uwiteka nyohereje n'ahangaha, Uwiteka nyohereje Beteli ati naho turajyana, Uwiteka nyohereje Yeriko ati naho ntunsiga, haleluya. Uwiteka dushoboze cyane, natwe ntidusigare, natwe dukomeze, niba ari ukubyuka tubyuke, niba ari ugusenga dusenge, niba ari ukwihana twihane, niba ari ugutanga ubutunzi bwacu tubutange, ariko dukorere Imana, ariko duhindukire, niba ari ugutakaza inshuti tuzitakaze, ariko tuve mu by'Imana idashaka. Oh haleluya, ubwami bw'Imana ngo buraharanirwa, kandi intwarane zibwishamo imbaraga, haleluya. Byageze ahantu Elisa afata double portion, yabanye na Eliya kugeza amukuweho, yabanye na Eliya kugeza Eliya agiye, afata umwambaro w'inshuro ebyiri, imbaraga yari yakoreshaga Elisa yazibonye inshuro ebyiri, haleluya. Ese wowe uriho uraharanira iki uyu munsi? Ariko ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo mbere na mbere dushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ibindi byose byihorere, iby'Imana izabigukorera, ifite ukuntu izabigenza, ifite aho izabicisha, ariko haranira kubona ubwami bw'Imana, haranira gushaka ubwami bw'Imana, haleluya. Banka Elisa yagiye yabwira abantu bagiye bahura mu nzira abahanuzi ibintu bikubwira ngo ntago uzabishobora, ujye ubwira ngo ceceka, ntago iyi ndwara yawe izakira, ujye ubwira ngo ceceka, ndabizi, umva ikintu cyose uzajya wumva mu mutima wawe gihamanye n'icy'ubwami bw'Imana bugusaba, ujye ugicecekesha, ukomeze urugendo, wongere usenge, wongere wiringire Imana kugeza ubonye ubwami bw'Imana buhoge mu rugo rwawe, haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana nanone riri mu migani 8 turangiza.
Hallelujah. Witeka adufashe cyane. Hallelujah. Imigani umunani murongo wa 17. Reka dusome mu izina rya Yesu. Haravuga ngo nkunda bankunda kandi abanshakana umwete bazambona. Hallelujah. Uwiteka aravuze ngo akunda abamukunda kandi abamushakana umwete bazamubona. Ubwami bw'Imana bushiremo umwete. Shaka Imana n'umwete. Shaka Imana n'imbaraga zawe. Imana igusezeranije ngo uzayibona. Hallelujah. Nushiramo imbaraga, nusenga, niwiriza, nutanga ibyawe, nufasha abantu, niwumva abantu. Hari abantu wabera umugisha mu kubumva. Hari ijambo rya wasohora umuntu agahembuka. Hari uwo wasubiza mu ibyiringiro. Hari ubuhamya watanga umuntu agahinduka. Hari ukwihana, hari ukwitandukanya n'ikibi cyose. Hari za karande zitugendaho. Ubwami bw'Imana bwiteguye kudukorera byinshi. Ndakubwiye ngo nitumanura ubwami bw'Imana, nidushaka ubwami bw'Imana mbere ya byose, tuzasanga inzira tugiye kunyuramo yazite guye ikibazo ari guhura ku kazi kuko wahamagaye Imana kuko watangiranye n'Imana uzasanga yagikemuye accident yo mu muhanda uzasanga yidwe yigijeyo. Hallelujah. Hari by'Imana yigizayo kuko twayigize ya mbere kuko twayiringiye kuko twayishize mu byacu mu bana bacu kabatoza abana ukabatoza Imana yo mugasenga mukavuga Imana muri byose ukavuga Imana ku kazi ukavuga Imana ukavuga gukomera kw'Imana ikintu cy'ambere ushira Imana bwa mbere shaka Imana n'umutima wawe wose ijambo ry'Imana yaratubwiye ngo abanshaka umwete bazambona. Uwiteka yiyemeje kukwiyereka agusezeranije kuzamubona n'umushaka umwete. Gushaka umwete urabizi hari ugushaka no gushiraho umwete. Gushiraho umwete nk'uko ushaka umwete ushakisha ubutunzi, nk'uko ushiraho umwete ushakisha amafaranga, nk'uko ushaka umwete ushakisha gutsinda, nk'uko ushiraho umwete kugira ngo ube uwa mbere. Shakisha no mu by'Imana, shiramo umwete kandi Uwiteka uraza kumubona kuko adusezeranije ko abamushaka bazamubona kandi ngo ubwami bw'Imana buratwaranirwa. Dushiremo imbaraga mu gushaka Imana. Uwiteka yiteguye kugaragara mu ngo zacu. Turazi ko ubwami bw'Imana nibuhagera intonganya ziragenda, indwara ziragenda. Nk'ukuntu ubushize twavuze ko Uwiteka isanduku y'isezerano bayishyize hamwe na Dagoni, ntago Dagoni ya resiste. Ukuri nugira Imana mu rugo rwawe, hari ibintu bitari bwongere kuresista, hari ibintu bitari bwongere kwihangana, kuko Uwiteka ntago abangikanywa. Ibindi byose birahunga, ibindi byose biragenda, indwara zirahunga, ubukene burahunga, kwiganyira birahunga. Uratangira kwakira Imana, uratangira kumva Imana. Icyo uri bushake gusa ni ukubaho utunganiye Imana, nicyo kiri bube mu buzima bwawe, kuko wahuye n'uwera kuko Imana ari yera. Ngo n'abayisenga bagomba kuba ari abera. N'Imana nigera mu rugo rwawe, Imana nigera muri wowe, ikintu cyambaye bugukoremo iraguhindura, iraguha kwihana, iraguha guhindukira, iraguha kuva mu bidakwiriye. Haleluya. Kandi ibyo nubigira uramanura ubwiza bw'Imana, uramanura Imana hagati yo. Kandi nigera mu rugo rwawe ntari bitakomeza uko byari biri. Nigera mu kazi kawe hari ntago biri bugume uko byari biri. Ubuzima bwawe burahinduka. Ibyo washakaga kurya no kunywa no kwambara, ibyo birahita bikurikira kuko icyambere ari cyo wakoze ari bwo gushaka ubwami bw'Imana. Haleluya. Reka duharanire gushaka ubwami bw'Imana. Reka tugwanire kumanura Imana mu ngo zacu, kumanura Imana mu buzima bwacu. Duhinduke, dukizwe, tuve mu byaha, tuve mu bidakwiriye. Dukorere Imana nawe yiteguye kutugirira neza, yiteguye kudukiza, yiteguye kutuzamura, yiteguye kutwiyereka kuko niko adusezeranije. Reka rero tubikore. Uwiteka aguha umugisha, Uwiteka kugirire neza. Ifuze nyotegwa Imana, nyotegwa Imana mu buzima bwawe. Yishakishe ku manywa, yishakishe nijoro, yishakishe usinziriye. Yo haleluya. Yishakishe uri mu modoka, vugana nayo urimo gukora, vugana nayo ugenda. Haleluya. Nta gihe cyo kuvuga ngo iki ni gihe cyo gushaka Imana. Buri munota, buri saha Imana wayibona. Buri munota, buri saha Imana yakwiyereka. Haleluya. Ukeneye umuti muri dispose, uyishaka, uyinyotewe. Imana yiteguye kudukorera ibyo byose dushaka. Rero mbere na mbere dushaka ubwami bw'Imana. Haleluya. Mbere na mbere utarajya gushakisha, utarajya kugira ibindi ushaka, shakisha ubwami bw'Imana, ibyo bindi biraza nk'inyongera. Uwiteka rero aduha umugisha. Reka tubwire Imana ngo duhe imitima mishya, duhe gushakisha mwami, duhe tubishyiremo imbaraga, duhe dushoboze data wera. Reka umwuka wawe atwuzure, reka umwuka wawe dushoboze. Reka mwami ibyaduteshaga igihe tubivemo, reka ibyaduteshaga umwanya tutandukane nabyo, kuko tubonye icyambere, tubonye igitangira. Igikenewe ubungubu ni ugushaka ubwami bw'Imana. Reka dusenge tubwire umwuka wera ngo aze
azategeke aze tumubone mu byacu. Uwiteka Mana ikomeye, ndagushimye Mana yacu, urakoze mwami mwiza kutweretse strategies zo kukubona. Ubwami bwawe buze, ubwami bwawe buze mu mitima yacu, ubwami bwawe buze mu ngo zacu mwa, ubwami bwawe buze mu gihugu papa, ubwami bwawe buze mu itorero mwa, ubwami bwawe buze aho dukorera, ubwami bwawe ni buganze ni butegeke mwami. Oh haleluya, ubwami bw'imwijima buhunge, ubwami bwo mwijima buburizwemo kubw'icubahiro cawe. Ukuri umwami w'umucyo mwami, ntago umucyo ugendana n'umwijima, kimwe gikuraho ikindi. Ndagushimye kuserutse nk'umucyo mwami, ahari hari umwijima ukabukuweho, umucura duserukiye, umucura dutambikiye mu izina rya Yesu. Ndasenge mwene data, data wera, umuhishaka muhinyota, muhinza yo gushakisha ibyawe, yo gushakisha gukiranuka, yo gushakisha iby'ukuri, yo gushakisha ijambo ryawe. Ijambo ryawe mwami riraduhindura, ijambo ryawe mwami riratwubaka, ijambo ryawe mwami riraturema, ijambo ryawe mwami riraduhaza, ijambo ryawe mwami riratwambika, ijambo ryawe data wera dutwikira. Reka bare ryo dushakisha mwami. Ndagushimye data wera, ngire mwami uduhe imbaraga, tubishyiremo imbaraga mwami, utubere uwa mbere, nitugira icyo dutangiza kitari wowe, utwibutse mwami, utubere uwa mbere papa. Ibindi byose biraza bishamikiye kuri wowe, ibindi byose biraza urabihamagara bikitaba. Uko twabanje icya mbere, uko twabanje priorite, ni Imana muri twebwe, ni Imana mu byacu, ni Imana mu bacu. Urakoze rero mwami, komeza uhishurire buri muntu wese urimo kumva. Komeza mwami umubwire birenzeho, komeza umubwire uko abigenza, komeza uganirize mugerane kure kugeza aho ari bukubone, kugeza aho useruke mu bye, kugeza mwami hari mu rugo rwe hari buhinduke ishimwe, kugeza aho mu ngo zacu hari buhinduke ishimwe. Ngo ndabizi witeguye kubikora, ukeneye imitima ukorana nayo. Urakoze rero mwami, turahari dukoreshe, ngwino buheshe icubahiro, ngwino tukubone muri byose, icubahiro kibicawe mu izina rya Yesu. Amen, haleluya. Uwiteka rero akumpera umugisha, uwiteka kugirire neza, akuganirize birushijeho, ufata icyemezo mbere na mbere ushaka ubwami bw'Imana. Uwiteka kumpera umugisha, naho kwa mbere w'igitaha. Ciao ciao.